Uyu bamwita Gateka Esther cyangwa umwite DJ Brian. Yavukiye muri Kenya mu mwaka w'1996. Uyu munsi twabateguriye kandi tugiye kubagezaho inkuru y'ubuzima bwa DJ Brian cyangwa Gateka Esther. DJ Brian cyangwa se Gateka Esther na mama we bavuye muri Kenya, nyuma nibwo we na mama we baje gutura mu Rwanda, batura ahitwa Kimihurura. Icyo gihe nyina yari atwite murumuna wa Brian, ari nawe bavukana ku babyeyi bombi. Gusa icyo gihe nyina yari yaratandukanye na se wa Brian. DJ Brian muri uko kubana na mama we, Brian yaje gukora impanuka arashya, bisaba ko mama we amwitaho igihe kirekire. Byaje gutuma yirukanwa ku kazi aho yakoraga mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal, akaba ari naho yakoraga. Mama wa Brian yahise ajya gukora mu by'amategeko kuko yari yarize. Brian yaje kujya kuba kwa mukase kuko papa we yari yarashatse undi mugore, ariko amaze gushaka undi mugore afatwa nabi. Ibyo byatumye Brian gufatwa nabi, urukundo yakundaga abagore rwahise rugabanuka. Brian yahise ajya kuba Kimisagara mu rugo kwa se, abana na mukase. Ise yabyukaga mu gitondo ajya mu kazi, agataha nijoro cyane. Ubwo DJ Brian yabaga yirirwanye na mukase, ariko ise yataha nijoro ntamenye amakuru yiriwe aho mu rugo. DJ Brian ubwo yirirwanaga na mukase mu rugo, yicwaga n'inzara, agakubitwa ku buryo mukase atamwemereraga no kurya ku mapera cyangwa imyembe byari biri mu rupangu rwabo mu rugo. Icyo gihe Brian yarigaga ariko akabangamirwa n'inzara. Ibyo byaje gutuma Brian azajya anyura aho imodoka zajyaga zipakururira imbuto, agahitamo gutoragura izatakaye, akaba arizo ajyana ku ishuri, akaba arizo aza kurya kugira ngo inzara itaza kumwica. DJ Brian yaje kwisanga amanota yagiraga yaragabanutse ku ishuri kubera ubuzima mukase yamunyuzagamo rimwe na rimwe bwatumaga yirirwana n'abana bo ku muhanda bishakira ibyo kurya, kandi iwabo kwa DJ Brian nta cyari kihabuze. Brian iyo mama we yabaga ari buze kumusura, baramukarabyaga ndetse akanagaburirwa neza cyane ibiryo byiza. Icyo gihe mukase yari yarabwiye Brian ati: "Nugira uwo ubwira ibibera hano mu rugo, njye nawe tuzaba babiri, ubuzima wabagamo buzikuba kabiri." DJ Brian aganira na Isimbi TV yavuze ko kera kabaye yumvise inkoni zimurembeje, aribwo yagiye gutakambira umumama bari baturanye, ari nawe waje kumuha itike, arataha ajya kureba nyina. DJ Brian yaje gusanga mama we ku rusengero, mama we. Amukubise amaso arumirwa, ahita amujyana kwa muganga yitabwaho, ari nabwo yongeye kugira ubuzima bwiza. DJ Brian yasoje amashuri abanza, nyina amujyana i Burundi, niho yashoreje amashuri ye yisumbuye mu kigo cyitwa RC Rubanza. DJ Brian ari i Burundi yaje kumenyana n'umusore barakundana, amutera inda, bajya kubana muri Kenya, nyuma baza kwimukira muri Afurika y'Epfo. Hashize igihe barongera basubira muri Kenya. Bagarutse muri Kenya, DJ Brian yabonye atazabishobora, aza guhita yigarukira mu Rwanda, uwo mugabo baba baratandukanye. DJ Brian agarutse mu Rwanda yaje kujya kwiga muri Kaminuza ya Mount Kenya. Icyo gihe yayizemo umwaka umwe, abona bitavamo, ahita abisubika. DJ Brian yahise yinjira mu mwuga w'ubu DJ mu mwaka w'2019, abifashijwemo n'umugabo witwa DJ Theo. Muri Covid mu mwaka w'2020 nibwo izina DJ Brian ryatangiye kumvikana mu matwi y'Abanyarwanda, ubwo DJ Brian yavangiraga imiziki ku maradiyo amwe n'amwe harimo Roy FM na Magic FM. Ngayo nguko iby'inkuru y'ubuzima bwa DJ Brian cyangwa se Gateka Esther. Njye wabateguriye iyi nkuru kandi nkaba nyibagejejeho, nyita Gatuza Kamena Inosho, cyuma cyasagutse ku ndege. Niba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, ibuka gukanda subscribe, like ndetse na comment kugira ngo amakuru y'abasitari tugiye kujya tubagezaho buri munsi ajye akugeraho mu ba mbere.